kose vava nakujya umvi yambira ngo byara bakobwa gusa ngo kandi we na umuryango wabo ntago babyara bakobwa kanza umvira ikintu ntago ndi ubwayiwani sibyo nta rugo ndi umutara sekuru tukuri hanyu igenda here hano nihajya intokanya ikiri nyina ikiri abakobwa ikiri na wabuhungu najyaga niringira turi kumwe bose Vanessa, zana amazi twoze ibi byombo nyabwo. Iso akatugwaho muramuzi ukuntu ameze ni ukudufata akatumwe buriya birango buriya mfite igihumbi nkajya guhaha binsaba ngo nkoreho 300 nyabike nzabona amafaranga yo kumwishyura ishuri ubu rero nyine ni ukubwo mbimenye ngomba kuyishaka kuko iso muramuzi amahana agira ibyo sinanabimubwira Come on, that's a shizen. Oh, come on, you're going to put your mind, that's what you need.
injira na ikwihe buriya akosha nanye menya aya unsige nanye mwatanke sese kabisa ubije na ikwihe kwese ndabyibutse ko kakabwa ngo nito ariko kayizanye ariko nawe ni ikibwa ubu se yansuhuza yari kubi ariko se yari kunsuhuza niba ntabonye ayimpereza basanga yansuhuje simbi mimi ariko uko byasa kose nawe ni ikibwa nkuko nanjye ndi igisambo Kigenze kirimo nuko mbasha kwiga kandi ibintu cyabigenda neza. Bagera mu rugo koko? Nabwo icyo kintu kigenze cyuko nakirukanwa mu baturanyi cyangwa iryo hisi njye na basoza. Gusa ibyo byo nabiteganyaga ariko maze nageze n'umwaka wa nyuma ndimo ndi kwiga. Nimara kurenza nzabasoza. Uyu ni madamu? Kumbona buke sare ba narashatse umugore. Ko anashaka ari itegeko sare guhana? Ubushobozi mfite nabwo binyemerera. Ntabwo biraho kandi ntabwo birahagije. Mushiki wawe se ko ntamuzi? Ibyo biveho mana, uyu ni inshuti yanjye muto Shadia. Ubabone bo banyishyuye amashuri. Shadia umeze neza? Ubabone bari kunyishyura amashuri. Noneho mukine nk'aho ariwe turi kumwe ariko biraho. Kandi nariwe nyine, ubwo nari nzi ko wagiye hanze ubwo uri inaha. Ese papa wawe aracyagira amande nka kera, mama wawe? Papa wawe, nimero ko atemera abakobwa. Ufite ubu ngubu aho mwabiri inkumi ntabwo bemera nabo. Papa se ntumuzi ni kwakundi cyangwa nawe uhisemo kumurumbira se ugeze ukomeza amashuri ese nimba atayanyishyuriye ngiye guhora niga banyirukana wapfinze ngiye nafashe umwanzuro ndabireka gusa usigaye ukora iki mba ndi mu rugo nyine ntabwo binacamo nta kibazo ubansuhurize amakuru yavuye muri vanera vanera ameze neza nyine ariga we ari aratangaza icyo sekunde ko ari umusore wihaye okay byiza cyane naza nzamufasha kumwigisha cyangwa igisho nzamufasha nzamufasha kumwakuranya okay sawa ntabwo afite kisimo kamenya na birenze ake na telefone afite telefone se tunda hano niba mubona nange barahinye ubwo toni nyine nawe shaka azaduhuye enda inzu yanjye
hari umuntu bari kubana ariko gusa nashaka kubasha ku mukobwa aho bari kubana aho nashaje muri mu nzoga cyaje kugira ngo byose byose bizagombaga ha nonese wava mu rugo wanyu ukaza kubaba hirya no hino ku mvu kwanyariza ehe papa nono yanyu twa yatayumva ko nagiye kwishyingira n'aba muri babagabo ahora nshinga kandi mwicara mu Rwanda kwese aho nta kibazo wagenda kudaya kandi kwa tuba tukiri kwigana ari byiza cyo kwigana shadi ugeza kumenyana nawe yine sa sane bye salamu rakoze nabara babana basike Ariko abana banije nabahamagariye reka nje kureba ibyo bari Nazura bisobanura ngo ndu wase. Ah, sajye.
karibuze se araze